It's another one. Dream Boy. In that one. The Riders. Monster. Chéri wamfashe bugwate sinyibuka ubu naratsinzwe si umutima wanjye gusa na roho yibera iwawe ni wowe ubasha kunsetsa bidasabye ngo unyirigite washima no mu kanwa nkumva amaraso atembye neza siza. Giterwa n'iki? Ntibakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo ntibagumaho bakakwemerera? Bariya abakobwa abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Uranseka iki mwana wa Kasiyana? Yinseka ejo bundi nzabona nawe utwite. Have nosiya yimbwira ngo Mwana umugabo wanjye ni igare. Nyine urabona ntabwo nabona amafaranga yo kugura igare, ariko umugabo wanjye iyo nshaka kunyonga igare hari ukuntu aryama muri pozisiyo y'igare. Urabona umuntu w'umugabo aryamye akamera gutya, aya maboko ushobora kuyahindura amahembe, hepfo gato ukayahindura intebe, ubundi ukicara ukanyonga igare. Njye nkunda umusore ufite iminwa myiza uzi no kunsoma. Niko sha kera warubatse se? Mfite abana giruke uzabyara impanga z'abahungu. Reka kugenda, reka kugenda, ongera ugiruke kandi bazaba abayobozi. Gira gutya, va muri Afurika ugende Amerika. Reka kugenda, giruke, ntugatinde. Gira gutya, uzagire kampani. Ongera ugiruke. Iyo Uwiteka gukoreye icyumunsi, amateka arahinduka n'amazina arahinduka, kuko Yesu atanze icyayi gicyaha ababisha, yatanze igikoma gikoma abadayimoni, yatanze amata tubyuha amatama n'amatayi, ahindura igisura kuba igisusa gitamisi, ahindura imiribwa. Iyo aguteye iteka bagutekera ifiriti mu mibyizi. Tugiye gusenga Imana, nanjye narajuriye.